Ngo buriya n'abapasiteri, mbwira umugore wa pasiteri, ngo mukajya mu mabanga y'abantu bibagize, ngo ntago wamubwira ngo wananiwe, ngo cyangwa ngo urabirambiwe. Uhita umubwira ngo amina hareru. Hari umudamu rero wigeze kubigerageza. Uwo mupasiteri we yari akijijwe vuba, ntiyari azi ko iyo sisiteme ari icyo avuze. Bajya mu makorasi, bakaba kabonye Mana yewe, urabona ko twishimye, umugabo arimo aratanya akora neza, umugore nawe aho yarambiwe, abura uko abwira umugabo ko yarambiwe, maze yigira inama yo gukoresha ya sisiteme yo mu rusengero, ati amina hareru. Umugabo ntiyabimenye. Umugore aravuga ati: "Si uyu mugabo arakijijwe, azi icyo bino bivuze cyane, ntabwo abizi." Arongera ati: "Yewe wakabonye, yewe wambabariye ko numva narambiwe, ubu noneho wumva icyo ndi kukubwira, ye amina rero." Umugabo nanone cwe. Umugore none aravuga ngo asiki amina rero. Ye baba we, uwo mugore n'uwo mugabo n'ubu baracyafitanye ibibazo.